Abikoze inshuro 5. Ufite ko ari ibyawe. Nawe ndeba. Kamwibara n'ubundi igihe wese ko kwa gahinda n'ubundi nakanyishe uri gupfura umwana. Mukuru wawe ni Satani, nta cyiza ntubona urabona mu buzima. Isi. Jye muhire ntacyo bimbwiye, nariyakiriye n'inzoga ngiye kuzisubiraho, ngenza nasinze, bandyamishe kuri makaro nasinze, nashaka azangira akadoba nyaramo, areke kujya muri toilette, ntacyo bimbwiye. Wowe ukiri mutoya, ko nagize amahirwe nkanashaka nkuze, ko nsigaje imyaka mike, wakwemeye? Iyo si ya telefone y'isoni, wasanga aramushaka. Isimbi, wakwemeye ataragaruka? Ubundi bite byawe? Ibi bintu bigeze bigutuma. Ese wigeze umbwira ko ntazabibona? Eh? Ese mbwira ikibazo cyawe, wabyumvise ko aje? Mwahanye igisubizo. Njyewe reka nkubwize ukuri kandi ukuri kwanjye. Dore ikibazo gisigaranye kuri Isimbi. Ese Njyewe rwose mbona irimo ntirimo? Njyewe ndi umwere. Twagiye, irimo ntirimo? Nta urabihamya isi? Urabihamya ko nta ndirimo? Kankoresha hano hasohoye. Oya, wakwemera ko Ese uratwite? Ntatwite. Muhi mpinigire. Oya, njye ntera indere no se sinari narayiguteye. Amahirwe shaka kugana no kumvisha no kureba igicucu cy'umukobwa utagira ubwenge. Iri rero yumve ntabwo bigeze bagore kumbi kudakubita ingobyi imisega utamfira mu ntoki. Ni gute? Isimbi, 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 ntabwo uri kunyumva ariko? Eh? Ni gute ubura ubwenge ukaba ikigoryi, ubona uko ibintu bimeze, cyangwa ari umukino wapanze na mukuru wawe? Eh? Ubu nteze mukuru wawe, tuvuganye ibintu, tuve hanze twinjire mu nzu bihakane. Si wowe kuba narakwemera biriya kuko mu by'ukuri mvuga neza ko ninakuyoboza nyine kubibabwira. Kuba ntwite ndabyemera ko ntwite, ariko ntabwo nkeneye kubyara iyo ntwite. Hanyuma ukabona umwanda nzawugumamo kugeza ryari? Eh? Umwanda se? We kubera kuba wibereye aho ngaho, ntabwo uzi imbaraga nkoresha, umugongo umaze gucika. Eh? Ubuzima urabona ntiba worohewe. Eh, Ubu ntiba worohewe muri runo rugo. Niwe ntabwo Ndakubitwa, ndacibwa, ndazirikwa, ndagira gute, ubu nibyo uba worohewe hano mba ndi. Ubusa naragushatse, ndakwishimiye. Niba icyaba ari ikibazo bikaba bigeze aho bigeze aho Ese ngaho. Reka mubaze, urumva ko kigomba gukemuka mu buhe buryo? Kirakemuka kuko mubwiye ko nimba ntwite ntwite umwana we, nimba namutwita n'uwanjye, ntabwo ari we, ntabwo nkeneye kumutwite. Rero wikumvisha ko uzabaho neza ari uko nimva ko ntwite. Iriya shitani ngo ni urwibutso, uriya mudayimoni, uriya muzimu, urabona tuzabana nawe muri iyi nzu ntatuyimbure. Ntabwo ntwiteye urwibutso, icyo ngicyo nacyo. Utwitiye nde? Ntwite umwana wanjye. Watewe nande? Inda wayitewe nande? Ese nayitewe na rwibutso ku buryo wumva ko Nyine wayitewe nande? Kohereza umwana we. Ntabwo ari jye muhire wayiguteye. Bamaze ubundi ibi byose Namaze. kubaho byose ni wowe. Ese reka nkwereke isi, icyo mpfa n'abakobwa ni uko muri abantu mwikunda mukishyira ahantu heza. Ahubwo nawe uri kwikunda, noneho uri ugeze n'aho ukunda uzi n'ibibazo mba mpanganye nabyo hano. Isi, iyo menya ko ujya ubwenge buke kuriya, iyo menya ko umeze kuriya, ariko nashatse mu muryango w'abasazi. Badatekereza. Uri uzi ko kugira ngo ushake iwanyu kwemera nkaba inda y'umugabo Ese ubundi bikaba bizima. Uragira ngo ugende bite? Ibyo nkora ku gahato ntanabishaka, ku ngufu, nabaye nibura n'ikimasa cyangwa imfizi barayigurisha ikajya ibishaka cyangwa bakaniha akaruhu, ariko ugiye kuguhora hejuru kwa buri kanya, niba hari nahaze bigeza ni biriya bintu. Rero isi ni ikintu ushaka ntashaka ujya no ku ruhande, mwemere ko utwite, tugire amahirwe. Hari ikindi ushaka? Ari wowe kuko ubu ntawe ugifungwa. Njyewe mfata umwana wanjye mutwite amezi angahe, ninaniza mubyare, mumuhe, mwemerere ko ntwite. Hanyuma uriya muzimu. Ariyo mpamvu wanje ntabwo nari nabigutumye ujya kumbwira ngo uri kubona nagutanze, ntabwo nari nigeze ngutuma kuri uriya mugore. Ariko ngira ngo Rwibutso ntabwo ureba ko ari dayimoni. Biramureba, ni dayimoni. Njyewe rero muhiye. Ariko nanjye ntabwo nshobora Ushatse. kugira umwana ntwite. Nimba abavandimwe. Niba turi abavandimwe se, nawe ubwo arambwira ngo sindi umuvandimwe. Ibyo ntacyo bindeba. Njyewe muhire, ngiye kuzirwanaho, njyewe ngiye kuzirwanaho, kandi ibyo nzakora ntuzandenenze. Aba nakubwije ukuri, urabyumva? Isimbi, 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 ariko wo ku isi Isimbi none naguhemukiye, nta Simbi wabura ubwe. Ejo bundi ariko nakubwira ngo nshakire inzira bicamo ndebe ko nava uriya waranshikije cyane, urangije ntibiteye kabiri utaratwita, biriya bintu ntabigutumye ko. None wabonaga iriya dayimoni irimo None gukina. Se mu by'ukuri hari igiti yari yagufatiyeho ya twari yagushyize neza neza? Isimbi, ubona ntaha nkajya mu cyumba nkaryama, ukagira ngo ndaryama, ndara hasi ku makaro nta n'umusego uriho, urabyumva? Iyi nzu narayiyubakiye, urabyumva? Urabona nawe. Njyewe nzemera muri igishoboka cyose, ariko ikibazo cy'imvugo gisigaye kuri wowe. Niba utemera ko tujya inama, turebe iriya dayimoni, uriya muzimu ugiye. Inama ndajya nawe ni iyihe? Mbwira inama ushaka. Bamwemeye ko utwite ariko. Maze hanyuma tukareba uko bigenda akava amahoro. Ariko ifate wishyire mu cyimbo cyanjye, wowe ari wowe. Njyewe ndi wowe. Ntabwo ari polisi, sibyo? Hanyuma ibyo gukora n'umupolisi. Ndabizi ko igihe kizagera bigashira, bikarangira. Ntabwo nzi inzira bizacamo, ariko Bizarangira bizagera upfuye. bikarangira. Napfa, ariko nzi ko bizarangira, ariko ntabwo nshobora kwemera umwana wanjye ngo njyewe mutwite. Ubwo ibyo ngibyo kubikora bitwaye iki? Urumva ntacyo bitwaye. Ubwo se igihe wabaye nk'imfizi y'imbwa n'iki batsindegeye bahatiriza? Ese Nemera. ubundi ufite ubwoba bwo kuba wanshakira aho njya, ko binashoboka ko ushobora kuguma muri urwo nyuma yaho ukabona kugira amahoro, kuki utari kubyemera? Sigara biriya dayimoni muri Rwibutso uriya. Si umugore wawe se? Afite no kukugira imbabazi. Ajya avuga ngo iki? Yaravuze ngo muhire basezeranye yapfuye ijoro aryamana nawe, avuga ko nawe wapfuye ijoro turyamana. Ariko ubu ngubu ni icyo utazi, nkwishyiremo ngo uri inshuti, bajye birirwa bamvuga, ubyumve. Bakuvuga iki? Nka bimwe wumvise. Ntibiki se? Njye nta kintu nzi. Ubwo nanjye ngo mfite inshuti ngo mbwira byose, ngira ntiye. Ese warashe ku ntego man, ko nta kintu ndi kumvamo? Emery, ubushuti bwawe narabubonye, sibyo se? Nimba ejo bundi nasohotse igipangu njya guhaha, karitsiye yose baramvuga ngo nashakanye n'umugabo, ngo nanga kumubyarira, ngo nagiye muri onapo. Ngo? Niyo nkuru iri ku musozi ahantu hose. Ibyo nta kintu mbiziho pe. Ngo mfite imibare ndi kumubara, ngo niyo mpamvu nanze kumubyarira, byose ukabyumva. Oya chérie, ntabwo nabyumva mbere kutabikubwira, ahubwo ni kwa kundi ukuntu abantu baba bazi ko uri inshuti y'umuntu, then baba bari kuvuga umuntu no nyine wahagera bagahita baceceka. Ubwo ni muri ubwo buryo njye ntigeze mbimenyamo. Ubu ni ukuvuga ko imbere y'Imana utabizi? None se ubwo namenya nkabiguhisha? Kubiza ikintu njya nkuhisha. Kugira ngo nkumenyeshe ngo ntuzagaruke iwanjye, n'ubundi maze kubona ko utari inshuti nziza pe. Ariko wirakara, ufate umwanzuro uhubutse. Igishimishije se kirimo ni ikihe? None si njye nabiguhisha? Iyo uba inshuti nziza uri kujya umbwira uko rubanda bamvuga, nkamenya nuko nitwara mu kibazo. Mbese gute njye nabimenya nkanga kubikubwira? Sawa, Njye nta kintu urakoze. mbiziho rwose. Nanjye ndagira ngo nkumenyeshe ntuzagaruke iwanjye. Urugamba ndiho ngiye kurwirwanira, kandi nzi ko nzarunesha nkarurangiza neza, mfite uko nabiteguye. Ukuntu ukarakara muri ubwo buryo, cyo urakara bigeze aho ngaho. Urabizi, igihe cyose tumaranye turi inshuti pe. Iyi bintu byose nagiye nkubwira, ibyo nagiye menya nkabikubwira, ibi ngibi nibyo naguhisha nambaye nabimenye? Niko najyaga nibwira, nari nzi ko uri inshuti yanjye, ariko nta nshuti. Niko bimeze. Sinzongeye no kukubona mu marembo y'urugo rwanjye winjira uje kundeba. Rwibutso, aka kanya wibagiwe igihe cyose twamaranye? Uzi byinshi byanjye, ariko ndagira ngo nkumenyeshe ngo sinzongera kukubona mu gipangu None se cyanjye. niba nzi byinshi byawe, kuki ntigeze nkushyira hanze, aho ukumva ko niyumvisha ibintu byo hanze maze nkanga kuza kubikubwira? Okay, umwanzuro nawufashe. Ari Isimbi ngiye kumwica, ari Muhire arapfa, nanjye niyice, ubundi imiruho y'urugo irangire. N'ubundi wambereye inshuti mbi, n'ubundi wumva bamvuga ntungire inama. Ariko se reka nkubaze. Umwanzuro rero, reka byose ndangize. Ndakubwira Game. inama se izo nakubwiye zo warazumvishije? Nakubwiye reka kwisiga amaraso. Isimbi uramwicaye, murumuna wawe, uriya ni umugabo wawe, kuki udashaka kumva? Game ngiye kuyirangiriza. Birarangira nawe ujye muri gereza, uramwica nawe ujye muri gereza. Emery, uvuze ngo iki? None se Emery, narakumenyesheje ngo uzitambika imigambi yanjye. Kuko uzambona, ndakugira inama nk'inshuti yanjye. Si ubyumvishe ngo Isimbi agiye gupfa ari murumuna wanjye, Muhire si umugabo wanjye agiye gupfa, we harya dupfana iki? Turi inshuti, ariko nanjye nakugira inama, ariko reka Ndagira ngo nkubwire. umenyeshe ko uzabakurikira mbere y'uko narinda mvuga ngo ngiye muri gereza, nawe waba wabakurikiye. Mira umunwa wawe nikomereze gahunda zanjye. Kuri Selemani ngo nanjye nzabakurikira. Nimba wakumva rubanda bamvuga ntumbwire, uri inshuti ki? Ese ntubwizi ko njye nta kintu nari mbiziho? Ni nawe wa mbere ahubwo mbyumvanye. Fine, uzabibona. Wahindura ibitekerezo koko, wahindura ibitekerezo, iyo migambi yose ufite ukayireka. Ariko ndibaza ni gute weho twasangiye byose, nabwiye byose, nasanga abantu bakuvuga bagutaramiyeho, wabaye igitaramo, sinze ngo nkubwire. Ibaze ko nanjye wari usohotse rimwe ngiye ku muhanda, nabyumvishe byose. None nanjye nagusobanuriye, abantu bose bazi ko ndi inshuti yawe, gute bakuvuga mpari? Ubwo bacunga ntahari akabwo bakuvuga. Nimba wumva n'ibyo bamvuga ntubimbwire, bivuze ko ushobora kuba uri kungambanira n'ibindi. Wowe kuki uteba kunyizera ngo mve ibyo ndimo kuvuga ko ari ukuri? Ah! Umwana w'umuntu naramubonye, mwana ari mwene Ntabwo mama abantu bose bameze yaramemukiye. kimwe, sibyo? Yes, mwene mama Ni inshuti yaramemukiye. yawe waguhemukiye, niwo mwonsi Ntacyo ibere ndi rimwe. gufataho. Sibyo? Ah, no, mwene mama yarampemukiye, umugabo nashatse yarampemukiye, weho rero ntabwo byantungura. Nose ntabwo uzi ko inshuti z'ikigezi zitwa n'abavandimwe? Uba warabinyeretse. Ese reka nkubaze, mu bantu bose ninde wigeze kugushyigikira muri icyo gikorwa uri kuvuga cyo kujya kwica? Uri umuntu uzakugira inama yo kuvuga ati bice, bice, nawe ntabwo azaba agukunze. Nta nama z'abantu nkeneye, ni njye ugomba gukemura ikibazo mfite. Uzaba utagirwa inama umuntu umwe nta None se umuntu umwe ntabwo yigira inama, sibyo? N'ubundi nimara kwica Isimbi, Ukeneye inama z'abandi nkica bantu. Muhire, nkiyica, ubundi ikindi kibazo ni ikihe? Ariko ngo ukabica, urumva rero uzahita usigara mu mudendezo nk'uko ubyifuza. Nakubwiye ngo nanjye ubwanjye nziyica. Uzifuza ko gusubiza filime inyuma byararangiye, wifuza kuvuga ati iyo umenye simbice, batari bubazure ngo bishoboke. Emily, nta kintu ndi gufata mu byo uri kumbwira, wandeka nkisubira mu gipangu. Nta kintu uri gufata? Ntacyo pe. Kandi icyerezo uvuga ati iyo menye. Ariko urabona muri iyi si nyifite kwicuza, nakwicuza iki? Ntabwo ufite kwicuza. Iki nyine kimbwira. Si uvuga ngo umugabo yarakubabaje na murumuna wawe barakubabaza, noneho nubica ngo nibwo uzababara bya nyabyo, ngo murumuna azakubyara maze nangize umwice. Njye nzaba ndeba ko abana bazasiga bandagara hano ku musozi, dore ko umuntu uzabarera ari indi. Ese Bazagufunga. umwana buriya Nanjye inshuti yanjye wakabaye mbasigana, ariko ntabwo nakwifuriza. Niyo mpamvu rero ugomba kureka bariya bantu bakabaho, ntabwo ari abo gupfa. Urakomeje. Niba baraguhemukiye ntagomba kubitura kubica, sibyo? Urakomeje kwitambika umugambi wanjye. Ntabwo kukwitambika, kumara kugira inama nk'inshuti yanjye. Emery, nabikwiyamye kenshi nshingukira mu migambi. Kuki utabasha kumva? Nabikubwiye nk'inshuti, ntabwo nakubwiye ngo ubyitambikemo. Yes, hazagira umugambi wanjye upfuba, wowe nzica. Uzanyica. Ibihe byiza nakubwiye ko utazangarukira iwanjye. Utansuhuza. Igihe nakuburije uracyagenzwa n'iki hano? Nari nje kukureba chérie. Uje kundeba iki? Nyine nzanye amakuru yanjye meza kubera ko nifuje ko njye nawe urukundo rwacu rukura rukazamuka tukabana, ukambera mama w'abana. Nari nje kubibwira ababyeyi rero, ariko mbere yuko tubibwira ababyeyi nashatse kuza hano kwa muramu wawe kugira mbanze mbibwire inshuti yanjye. Uriya Muhire ni inshuti yanjye, nta kintu ushobora gukora ntabanje kumubwira. Urabona nari nje kugira ngo mubwire ko dukundana kandi twenda kugira ngo dukore. None se ni ubwa mbere nigeze, ni ubwa mbere nakubuza kubibwira muramu wanjye? Barambwiye ngo sinzigire mbwira muramu wawe. Narabikubujije inshuro nyinshi. Ariko isi nkubuza no kongera kugaruka aha kuko sinakiri mu rukundo nawe. Kubera icyo udashaka kunyumva. Ariko chérie, kuko umukunzi wanjye twarakundanye igihe kinini tubiganiraho, ariko sinibaza impamvu kugeza n'iyi saha impamvu kumbwira ngo wabivuyemo ngo tubivemo, wambwiye ko tugikunda. Njyewe nabikubwiye inshuro nyinshi, ndakubwira ati ntabwo nkiri mu rukundo nawe. Ariko kubera iki urukumbangamira mu rukundo wanga ko dukundana? Yego, impamvu ni iyihe? Njyewe niko nabihisemo. Kubera iki rero? Hari impamvu nyine kuki udashaka ko mbibwira umuryango? Reka mbikubwire. No, iby'umuryango mbabara, ahubwo ntazigera numva ko hari n'undi muntu wigeze kubibwira ko nigeze gukundana nawe, kuko ntawe nkeneye ko muramu wawe ni inshuti yanjye. Uraba utarabimubwiye cyane. Ntabwo nari nabimubwira, ariko niyo nzira kuko nikinzanye hano. Kise nta n'undi muntu n'umwe nkeneye ko abimenya rero. Ko ntabwo ngo tujye mu rugo iwawe. Ntabwo mbishaka. Kwa muramu wawe. Ese kuki udashaka kubyumva? Ese kuki uri kuguma uwanga ko tubikora? Nuko njyewe ntahari, ntabwo nkiri mu rukundo nawe. Wagiye he? Moye, isaha tuvugana ndatwite. Ngo? Nongere mbibwire ubimenye. Ndatwite kandi ntwite inda y'undi mugabo. Rero wenda icyo cyo kiratuma utuza unumve. Mbabarira, ndakwinginze. Isi. Imana ishimwe ubwo nta muntu n'umwe urabibwira w'umuryango wanjye. Uretse njyewe urankunda sinoga. Aho ntiyaba ariyo turufu kugira ngo ukoreshe kugira ngo wumve ko koko ndi ko ibyo ushaka uri bubigereho. Urabyemezwa n'iki? Ngenda byemera ko tugiye kubireba kugira ngo nemere ko twita uwo mugabo ari hehe mubana mwa mwinzu. None se sinjye uri kubikwibwirira, hari ubwo ari inkuru y'igihuha ngo harundi uyikubwiye. Ujya kumureba ngo muryamana gutera iyo nda, twarakundanaga umwe ukimbwira ko nkunda, hanyuma umaze kubona guteye inda ngarekera aho wimbwira ibyo byose kuko ntabwo uzi n'uburyo byagenze. Wimbwira ngo nagiye kumureba ntabwo uzi uburyo byaciyemo. Ikizima nuko ngiye nkwibwirije ukuri, ndakubwiye ngo ndatwite kandi ntwite inda y'undi mugabo, sibyo? Byikuremo mu mutwe ubisibemo, nta n'undi muntu umenya, ntagire undi muntu uzamenya ko twigeze gukundana. Bireke, kandi nagerageje kubikubwira mbere n'izi saha uba warabyakiriye ukaba utuje, ariko ndabona utarigeze kubyumva. Warabimbwiye, narabikubwiye, bica mu matwi bigahita, amatwi ndayica sinanabyitaho, ariko igihe cyari kigeze ngo bive mu magambo noneho bijye mu bikorwa. Iyo turufu uri gukoresha yo kutwite kugira ngo wenda uburebe ko nakureka, sibyo? Sinzi ikintu urimo urankinga. Wibuke amagambo wambwiraga tugikundana, wibuke umupango twari tugezeho, wibuke ibintu byose byari bigeze birangiye, hanyuma ukambwira ngo ufashe umwanya wo kumbeshya njyewe, urambeshya ngo uratwite wowe simbi. Ubu basi mubwize ikize. Urabyumva bigenze bite? Uratwite. Njye ndatwite. Utwite inda Kandi y'undi mbere mugabo. y'ibi byose, Kandi kugira ngo umbwire gutya, narabikubwiye, ndakubwira. wigeze Moses. umbwira yuko utwite? No, narabwiye Moses, mbabarira bino Ese bintu icyo byose gihe biseye cyose, umutwe wawe, kuko icyo gihe sinyikundana nawe. Nabikubwiye rimwe si kabiri, na n'izi saha urajya none ndebera n'ubu urahindutse uraje ushaka iki? Ese Mana. Chéri wanjye, isi basi, ni igiki nakoze basi kugira ngo usabe imbabazi? Ntabwo nkubwiye ko hari icyo wakoze. None utwite undi. Nyine ubwo ni uko byagenze. Ahubwo mbabarira ugenda, hatajya n'ugusanga hano. Ni inshuti yawe, ndabyumva, ariko mbabarira. Nubwo yahansanga na Mbabarira ahubwo utankorera ishyano. Wambabariye. Mbabarira, ugenda, mbabarira, chéri. Wanjye, wambabariye, wambabariye. Wabari ukava hano, hatagira umuntu ugusanga hano ko. Mbabarira umpe amahirwe basi ya nyuma. Amahirwe y'iki? Mbabarira amahirwe ya nyuma. Yo gukora iki? Twicare basi, tubanze tuganire ikibazo Ushaka ko cyawe. tuganira iki se bitari ibi ngibi? Mwese iyo nda Nkubwira. utwite wayikuye he? None se wabishakira iki? Njye Menya ko byagenze gutyo. Ndagukunda chéri, kandi nshaka ko tubivana mu nzira, niyo mpamvu nje kureba. Ndatwite. Ni ukumbeshya, ni uburyo bwo kugira ngo Mva. Isimbi, Isimbi. Mva. Isimbi, ni wowe nkoze ibi koko? Isimbi, unsize hanze. Isi, ngwino nawe. Isi rero, ndagira ngo ukore ibintu vuba vuba. Uva aha ngaha ugende, ukabyara tuze kuzagufunga. Ndagira ngo ushyire umutima hamwe, ugiye kugenda ku muhanda wa kabiri, urabyumva? Nimuranyumva ariko? Umuhanda wa kabiri. Ku muhanda wa kabiri nyine, munsi y'iyo ya hano, niho imodoka n'umushoferi bari. Urabizi ko nta telefone ufite. Nujya mu byo kuzara ukanyura kuri butike, ni akazi kawe cyangwa bazakwicira. Urumva, urabona umugore ni shitani kandi yakwicira. Ibyiza si uko wagenda cyangwa ushaka kuguma. Genda, arambiwe, yenda wowe uzarokoke cyangwa azicegewe. Sibyo byiza? Nibyo byiza, wowe urakoze. Ndagira ngo rero wowe uragenda i Remera, uriya mushoferi arakubwira ahantu arakujyana, uhagume, sibyo? Uhagume, hanyuma ndaza kuhagusanga, sibyo? Ntugire ahandi hantu ujya, ugume hariya. Genda, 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 nta kibazo. Ibi ni ibiki murimo? Isi, zana ndebe, zana iki gikapu hano, za. Ariko wari ugiye gufurisha imyenda. Muri kabiri kangahe dufurisha imyenda muri uru rugo? Uzi ko yashaka gufurisha we. Isi, imyenda y'Isimbi. Isi, wari ugiye? Oya, ntabwo yari agiye rwose. Muhire. Kwibutsa ariko. Ugiye kumbwira ibintu byari bibereye hano? Ntabyo, ariko yaragiye gufurisha imyenda ahubwo ese. Ariko agafurisha imyenda ye ya buri munsi yambara. Ushobora ibintu murabimbwira. Muhire, wari utarokesheje Isimbi? Oya, ntabwo nari mucekesheje. Wari ugiye hise? Simubwira ko nagiye kugurisha myenda. Mu mateka yacu muri uru rugo twigeze dufurisha imyenda? Muhire, twigeze dufurisha imyenda? Yavuze ko abishaka. Okay, niba mwikunda, mukunda n'ubuzima bwanyu, mumbwize ukuri vuba vuba. Si Kandi imyenda nyine ubonye. Mumbwize ukuri, nta mikino mfite. Muhire, mbwira. Isi, mbwira. Nagiye kugurisha imyenda. Wari ugiye gufurisha imyenda? Yari agiye gufurisha imyenda. Niyo yaragiye. Murakoze. Ntabwo ndi igicucu cyo kutabona ko wari uri kumutorokesha. Oya, ntabwo Urumva aratorotse. natoroka ubu iyi myenda kubizi niyo mfite, kubizi iyi myenda niyo mfite. Ni imbere y'Imana yandemye ngiye Rwibutso. Ibyo mwakoraga noneho mbikubye inshuro 10 mu munsi. Umwe muzi ko mu umva ukinnye n'amarangamutima yanjye, isi wongeye gukina na kamere yanjye, nibwo ugiye kumbona nakoreye narabitse inyuma kose. Murakazamuye, murakazamuye. Ariko se wamureka? Ese wari umutorokesheje umujyanye? Ntaho nari mujyanye, rega yagiye gufasha. Wakubona wirirwa utogota utogota ngo urasaba imbabazi, kumbe uracyari ingegera gutyo. Ariko ntabwo yarantorokesheje, ese ubundi ndatoroka njya hehe? Wari ugiye gufurisha imyenda, madama? Se warwaye amaboko ku buryo ufurisha imyenda? Ese ubu ngubu mu by'ukuri ibi bintu biri hano Ukize bingana iki ku buryo ufurisha imyenda? Ndakubaza. Nyine afite ikibazo. Amafaranga yo kujya gufurisha imyenda yayakuye? Amafaranga Muhi! nari muhaye 3000. Nakubwiye ko muzajya muhura ari njye ubahuje, none mutangiye kujya amambere mwarihugitse. Kabiri murankinisha, murambeshya. Gatatu wari umutorokesheje. Oya, ntabwo yaraturutse, ni ukuri. Kane reka mbashyirireho finale, yego. Oya, nyine sesitera. Si. Murareba n'iki? Nyine yaragiye gufurisha imyenda hariya mu gasantere, yari kugaruka, ariko ubwo byanze, ubwo ndayimufuna ko azayifurira, nta kibazo. Okay. Tugiye kugenda, mugiye guhera zino saha mukora bya bindi mwakoraga kugeza igihe ndumva ngiye kubareba nkaryama. Nicyo gihano ngiye kubaha, kandi urabumukubita bya nyabyo, bya bindi mukubita nkabyumva. Isi ugiye kwicuza impamvu wari uhisemo gutoroka. Se gutoroka bibonye hehe mu by'ukuri? Ziba, sinkavuge ngo nawe uvuge. Teka mama, muzi ko nkina namwe baragurya mu nzu mwese hamwe mukorera bya bindi mpaka igenda ruhira. Ihute mva imbere, nta mikino mfite mwanjyegera.